bakunzi bacu, bakunzi bwa wacu kuri Ganza ndetse no kuri Tsinda. Twongeye kubasuhuza aho muri hose ndetse abari mu Rwanda mwese muhawe ikaze ku biganiro byacu. Hari abantu benshi mugenda muvuga muti ko tudaheruka kukubona. Hari igihe mu iyi minsi byo namaze imunsi mikeya ntarimo ndi ku ntara update nari aribyo nari mugiye muri arababwiye. Ariko ubundi kenshi na kenshi buryo biganiro ndabihitisha cyane. Abantu mutabona channel yanjye ntago mwakoze subscribe. Subireho neza basa mutarabone ngo mukore ku nzogera iriya ihita iguha notification. Undi wakoze iyo wabaye abone kuri channel runaka wakonda ugakanda ku nzogera iriho utuntu tudushami inzogera ibanza. Ya nzogera iyo kiganiro kigiye uburyo bahita babikwibwira bati arapostinze ashyize ikiganiro gishya. Naho ubundi bindi kujya gushakisha ngo kanaka koze ikiganiro n'igihe bikugora. Isaba rero ngo ujye ujyaho ngo urebe ko yagishyizeho ugiye gusacinga n'igihe utabizi neza bikunanira. Nuko rero hirya no hino ku isi namwe no tubahaye ikaze mukomere cyane. Mukomere abantu bo muri Aziya ariko muri Amerika cyane mukomere cyane. Turi kumwe rwose ndabona mu iyi minsi muhagaze neza. Mu Burayi aho ngaho muri Belgique za France n'ahandi n'ahandi mukomere. Hari aho mutari kugaragara neza. Tari kugaragara neza mukomeze mwongera imbaraga ariko cyane cyane hano muri Afrika. Ariko mbashimire cyane u Rwanda abantu badukurikira bari mu Rwanda 90 nibura ya 70% ry'abantu badukurikira bari mu Rwanda 70-60% ni abanyarwanda ni benshi hari n'igihe bagera kuri 80%. Numva ko abanyarwanda mukomeje kutuba hafi ibihugu nka za Uganda ariko cyane cyane nyine za Kenya mukomere Uganda mu Burundi za Zambia Malawi za Mozambique Afrique du Sud aho ndababona cyane. Okay mukomere hano rero nyuma y'intambara yo muri Congo ikomeje guca ibintu noneho ndabona Kigali nayo yageze aho yemeza yuko intambara ishobora kuzaba intambara ikomeye cyane ndetse ikomeye tuvuna Kigali yose yabivuzeho yavuze yuko bishobora kuzaba ibindi ndetse aka karere kakaba kanashya. Tuzaba aka karere gashobora kuba umuriro umuyonga kubera intambara yo muri Congo. Ni ibintu rero byavuzwe hano na komisi idasanzwe mutwa w'abadepite nanone yakuvuze ko turagaruka nanone ku iki cya komisiyo idasanzwe cyangwa se komisiyo yo mu Rwanda icyo uburyo babona ko Ububiligi, Amerika, Bufaransa ndetse n'umuryango w'abibumbye ibyo yagize ikigaruka kuri ibi bihugu by'ibikomeye ngo bikwiye gukora cyane cyane ku intambara yo muri Congo. Turaza ku kigaruka iki kintu nacyo iri kuvuga ati uko ibi bihugu ari byo biri kudusunikira ko tugomba guhagarika iriya ntambara muri Congo. Ese u Rwanda ruri guterana amagambo na cyangwa se burimo burasunika matibugu ya rusunika rero yisunika nuva ngo bari gupezanya ninde uzateza undi nyakumupeza kuko ibi bihugu bavugamo bikomeye biravuga biti mukuru ingabo zanyu muri Congo na u Rwanda narwo ruti ese ingabo zacu turazikura muri Congo ahubwo mugiremo uruhare rukomeye. Ibi rero nabyo ngira ngo ni leta y'u Rwanda cyangwa se ni mu Rwanda bari kubivuga. Hano mu Rwanda izamuka ry'ibiciro rikomeze kuba ingora bahizi cyane cyane ku bicuruzwa bimwe na bimwe ariko ndabona bavuga ko nka lisansi ngo yagabanutseho igiceri cy'ijana na rimwe ukurikije ubukungu bw'u Rwanda cyangwa ariko baravuga yuko ngo n'ubukungu bw'u Rwanda ngo bwiyongereye ubukungu bw'u Rwanda buriyongera hano mu Rwanda rwose mu Rwanda bahora bavuga yuko ubukungu bwahoze bwiyongera bwahora guhera 2017 ngo bwiyongereye 2017 nanareba ko twanaciyeho mu gihe cya Covid ibintu yabitangaje cyane baravuga ko bwiyongereye ndamubona hano Ngirene Dogiteri Ngirene rwose yaravuga yuko ubukungu bwiyongereye cyane mu buryo butangaje. Hagobye ibintu birasekeje hano rero kandi abavuga ko Minisitiri Dogiteri Ngirene yatangaje ko mu myaka 7 ishize ngo mu Rwanda hubatswe imihanda ireshya ngo na kilometero 117 mu turere dutandukanye bituma ubu nta karere na kamwe katageze mu muhanda. Ibyo yabitangaje uyu munsi ariko yibagirwa ko mu Rwanda ndetse n'i Kigali ikibazo cy'amazi giteye ubwoba ndetse naho hari amazi bahinduka saa barazana ibifagitire utamenya ukuntu bimeze. Ibyo mu Rwanda ni ibindi
n'ibindi bindi rero. Nuwe Rwanda rero yatangaje ko imyiteguro ngo y'isabukuru ya 30 yo kwibohora igeze kure, ndetse ngo biteganyijwe ko nishobora kuzabira ngo kuri stade. Hari sinzi n'ibi ngibi, ariko iyi minsi ndabona abacuruzi nabo bari gutaka. Bari gutaka niyo mpamvu, niba ariyo mpamvu bari kutwongeraho ibiciro bakabitwa bayashyiraho. Benshi bari gukinga ngo bari gutegura, bari kubabwira iby'amatora cyane cyane nibyo barimo. Kumva nta kindi n'amafaranga y'umugeni. Faranga ari kwakwa. Iyo bayatse abacuruzi tujuragaruka kuri twebwe, ni mu gihe mwabonye mu minsi ishize Gasamagera avuga ngo ngo ibintu bigendanye n'amatora, ngo bafite ngo uburyo ngo amafaranga y'abanyamuryango bayatanga ngo bagira gute. Tujurira tugarukaho. Ye mbona ni bya bintu nagiye mvuga aho kugira ngo ibintu bize bisirishaje abaturage nta n'ukuntu twimereye. N'ubundi ibintu biba bizwi, sirito prevara bivuze kera, kuko ntabwo wakoka amafaranga y'umugeni utazi umugeni uwo ari we. Umugeni ubukwe ubwo uzaba zabataha ubwo bukwe. N'ubundi itegeko nshinga barabihinduye, bakora ibindi ariko kujya birirwe baka abantu amafaranga, babasirisharije amafaranga, bongera ibintu. Nk'ubu ngubu ibaza ubungubu ikiro cy'ibishyimbo kigeze ku mafaranga 1,000,000 angahera, nindi mu kanya sinindi ku isoko ryabyo, sobwo ari aho babirangurira 1,300,000 ikiro cy'ibishyimbo. Bya bindi umucuru umuhinzi ajya guhinga agahinga ntacyure ikiro cy'ibishyimbo, umuhinzi mwibuka ko mu Rwanda hingira 1,000,000 wati 1,000,000 bagomba kumuha ikiro cy'ibishyimbo, nako ntacyo bamuha kubera ko kirengeje inoti y'1,000,000. Urumva ukuntu ibintu bitoroshye, ibintu ntabwo byoroshye. Abantu barashonje bimwe byo gusonza, none binakubitiyeho nuko icyo kintu bita izuba, iri zuba ryakubise mu gihe cya kare cyane, kare kare mu buryo bugaragara, ku buryo ndababwiza ukuri hatabayeho gutabara abantu no gushya bazashya. Kandi rega n'ibiramambu n'ibintu bigaragara ko bitanoroshye ari byo tuvuga, ntago tuzicara tudahahirana n'ibihugu duturanye ngo uzavuge yuko abantu bazabura gusonza. Nabonye abaturage b'icyangu guhariya nabo bari gutaka ariya ni mu isoko rya Ntuza, isoko riri hano Nyamasheke hafi imanutse zahanika, ni mu Ntuza, ni mu rugari rugara hari, ni isoko rikunda gutahiramo n'abanyekongo bano bakwijwe nano hafi. Bavuga bati iri soko turarisorera n'iki, ariko riba rimwe mu cyumweru, umuntu rimwe mu kwezi ahari, ndumva rimwe mu, niba rimwe mu kwezi na rimwe mu cyumweru sinzi. Bati ryagombye kuba igihe kirekire cyangwa se rikaba kenshi aho kugira ngo ribe rimwe rimwe. Hano mu Rwanda rero tugarutse nanone kuri ibi bintu abadepite bavuga ngo babona ko umwuka mubi hagati y'u Rwanda na RDC cyangwa se Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ushobora guteza intambara yeruye mu karere. Niko abadepite b'u Rwanda n'abandi badepite bagize icyo babivugaho. Ature ko hari icyo bari buvuge kuri za ngingo zigendanye na Repubulika n'ibyo amahanga bashinja. Ariko nanone bongeye babwira Amerika, Uburayi na biriya bihugu yuko tiri mwega mukwiriye guhagarika biriya bintu. Bazabihagarika bate? Baravuga numva no guterana amagambo hagati ya y'u Rwanda na matsi bihugu. Nanone rero komisiyo idasanzwe rero y'umutwe w'abadepite mu nteko ishinga amategeko y'u Rwanda yagaragarije inteko rusange ko umwuka mubi uri hagati y'igihugu iki gihugu na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ushobora guteza intambara yeruye mu karere. Urumva komisiyo idasanzwe y'umutwe w'abadepite mu nteko ishinga amategeko y'u Rwanda yagaragarije inteko rusange ko umwuka mubi uri hagati y'iki gihugu na Repubulika, n'iki gihugu n'u Rwanda na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ushobora guteza intambara yeruye mu karere. Uvuga ko ariko buri intambara nubavuga ngo intambara ntiyeruye, ngiye mbona iyo ntambara muri Kongo ireruye, kuko Kongo iravuga ngo turarwana n'u Rwanda tusemproma kwa wenda ni kuko u Rwanda rutaretse, ahubwo niba u Rwanda rugiye kwerura rute turi kurwana na Kongo ko bikaba ya ntambara yeruye utamereka turiye cyo babivuga hangare katwa kubahimbira cyangwa tuvuga ibyo batavuze. Kuva tariki ya 31 rero na rimwe mutarama 2023 iyi komisiyo yahawe inshingano yo gucukumbura uruhare na rw'amateka y'abakoloni mu bibazo biri mu burasirazuba bwa RDC. Byagize ingaruka ku mibanire y'u Rwanda na RDC no kugaragaza icyakorwa kugira ngo bikemuke. Urumva rero ko iyi komisiyo idasanzwe yahawe nyine gahunda kugira ngo icukumbure, ariko ngira ngo burya gucukumbura bagomba no gushingira ku mateka, buri amateka bahariranditse, ariko baravuga bati hagomba kureba uruhare rw'ubukoloni
ari nabwo bavuga yuko aribwo bwateje ibibazo hagati y'u Rwanda na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Bose baba bagiye kugaruka bati nubundi hari hari kurwanirwa naho Rwanda, reka turebe niba bagiye kureba bakavuga bati nubundi. Vice Perezida w'iyi komisiyo rero wobita Muzana Alice, Muzana Alice, Muzana niba ari Muzana cyangwa se Muzana Alice, yasobanuye ko impamvu uyu mwuka mubi ukomeje gututumba ari uko leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yakomeje kwinangira, ikavuga ku Rwanda rufasha umutwe witwaje intwaro wa M23. Nyamara rwo rubihakana kenshi, ntago ari Kongo gusa bivuga na bya bihugu turi buze kugarukaho bari kubwira bati kira kibazo nimwe mvukireba nabyo burabivuga. Yagize ati uyu mwuka mubi ushobora gukwirakwira mu karere ukaba wanabyara intambara yeruye mu karere. Nubwo rero habaye ibiganiro, ibibazo birakomeje kandi nta cyizere cy'igisubizo kirambye mu gihe cya vuba bitewe no kwinangira kwa leta ya RDC no kwijandika muri ibi bibazo kw'amahanga. No kuvuga ko rero amahanga ari involved cyangwa se ari implique cyangwa se yijanditse muri muri w'ikinyarwanda muri ibi bibazo by'u Rwanda na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Depite Muzana niba ari Muzana Alice yagaragaje ko ibihugu birimo Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'iby'Iburayi ndetse n'u Burundi ndetse n'imiryango mpuzamahanga biri gutiza umurindi ibi bibazo, ahari nibigamije kurengera inyungu zabyo mu rwego rw'ubukungu. Nyine ngira ngo nibyo tujya tubabwira u Rwanda hano dushyizeho komanteri gatoya, nibyo nagiye mbabwira mwa badepite mwe ngira ngo muradukurikira. Politike y'isi ni politike njya nkunda kuvuga ko ari politike y'ikuzimu, njya mbanda kubasobanurira politike y'ikuzimu imeze gute. Ivuga ngo muri politike nta rukundo ni inyungu, kandi twebwe nk'imbera kuri twe turabwira ngo dushaka ya politike ivuga ngo muri politike ni urukundo, kuko inyungu zitubakiye ku rukundo ntacyo ziba zimaze. Ariko mwagiye mutugira ibicibwa n'abanzi muraduhiga mukora ibiki, ntacyo tubabwira ngo mwumve. Ibi muri kuvuga ngo Amerika Uburayi muri kutunga agatoki ngo bari inyuma ya Kongo kubera inyungu zabo, mwibuka ko ibi bihugu byari inshuti zikomeye z'u Rwanda guhera FPR yafata ubutegetsi. Rwanda Amerika yaraboshyigikiye shyigikira n'Ubugande mu kugira ngo bahiri ku butegetsi bafatikanyije na Muzehero Rakabira, kugira ngo bose bamuteye inkunga. Icyo gihe ni Amerika yabamaganaga rikada yari bari inyuma ihakunda, mvuga muti nta kibazo ntaki ibyo bihugu by'Iburayi Ubwongereza n'ibindi byari bibari inyuma, mvuga ngo nta kibazo. Ubu ngubu rero nibwo mubonye ko mpatsa ibihugu nta rukundo ahubwo icyo areba ari inyungu. Si byose nta rukundo nyine ni inyungu. Icyo tugomba guharanira mwa badepite mwi wacu daboro tubanze tugira urukundo iwacu tube ini Swahili ni we bamwe abanyarwanda bwacu twebwe bwacu turakundana cyase dushyize imbere urukundo, natwe turacyakina muri ya politiki ngo nta rukundo ni inyungu. Kandi mu byukuri niba nta rukundo ari inyungu, nushaka kugira inyungu nta rukundo ufitiye umwene gihugu mugenzi wawe, hari abandi nabo bazaza bari hejuru bya bindi. Sinzi ukuntu ngo byagenze, sinzi ikintu cyari kigiye kuri ikindi kirareba kiti kubera ko afite ngo umwana na miliyoni ntongo namara kuyimira iki kimumire namara kugira gute iki kimumire namara kugira nanjye nkimire kugira ngo akize wa wundi, nawe hari ikindi kizaza kikagufa gusta bitewe nuko kizakikurusha imbaraga. Ibyo ngira ngo mwagombye kubimenya kuturusha cyangwa se kubimenya kurusha twebwe, kubera ko ari mwebwe mukivuga muti muracyari kuri wa mushumi w'igihugu mukigifashe. Noneho rero uwo depite Muzana yagaragaje ko ibihugu rero birimo Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'iby'Iburayi ndetse n'u Burundi ndetse n'imiryango mpuzamahanga biri gutiza uburindi ibi bibazo, ahanini bigamije kurengera inyungu zabyo mu rwego rw'ubukungu. Ibihugu byose bivuzwe byari inshuti z'u Rwanda cyane pe. Naho rero kwirirwa bivuga kuri ibi ngi mu bihe byashize, yasobanuye ko leta ya RDC ikomeje kwifatanya n'umutwe wa FDLR n'indi iwukomokaho irimo CNLD na RUD urunana.
isezeranya kuyifasha guhindura igihe leta ya Kongo nyine yisezeranya kuyifasha guhindura ubutegetsi bw'u Rwanda nk'uko byigeze kuvugwa na Perezida Félix Antoine Tshisekedi. Ni mugera amahanga yayisabye guhagarika ubufatanye ariko ikica amatwi. None se amahanga yisabye ni iyihe mu gihe bira bihugu biri kureba inyungu zabyo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo? Cyerekana ko dukurikije ibyavuzwe hejuru mu gika cyabanjirije iki ngiki, byerekana ko n'ubundi amahanga ari inyuma ya Kongo kubera inyungu zayo. Aha rero u Rwanda ruri kwemeza cyangwa za badepite baremeza bati ni nk'aho bavuze bati nubwo mwayisabye ariko mu by'ukuri kubera inyungu zanyu ntabwo mwayisabye muri siyo cyangwa se muhamanyije nabyo. Iyi komisiyo yasanze nta mbaraga z'igisirikare zakemura ibi bibazo, ahubwo ko hakenewe ibiganiro bihuza impande zihanganye. Yakomeye yabonye ko ku ruhande imitwe yabonye ko kurandura imitwe nka FDLR, kurandura umugambi wa genocide n'ingengabitekerezo ya genocide muri RDC no gucyura impunzi z'abanyekongo ari byo byagikemura mu buryo burambye. Komisiyo rero urumva ko dukomereje komisiyo yabonye iyi komisiyo rero buriya deja yamaze gufata icyemezo, yabonye yerekanye uruhande ihagazeho. Ni ukuvuga ko muri rusange iyi komisiyo aho ihagaze n'ubundi ihagaze ku byo leta y'u Rwanda risanzwe ihagazeho, uko mbibona nta n'ikintu gishya. Kuko n'ubundi leta y'u Rwanda aho yari ihagaze ni ibiganiro leta ya Kongo igomba kugirana na bariya bayihunze ari bo baye mu 23 bakumvikana dopoe azedi bakagira ibyo bumvikana kugira ngo batahe. Cyo ni cya mbere. Ikindi aho leta ya Kigali ihagaze nuko umutwe wa FDL ugomba kuranduka nta biganiro nta no kumvikana ngo batabumvikane. Ni ukuvuga ko iyo tout simplement Kigali ihagaze yuko Kongo igomba kumvikana n'abatavuga rumwe nayo, ariko Kigali na Kongo ariko Kigali itagomba kumvikana niyo mitwe cyangwa se abo batavuga rumwe nayo ishingiye kuri iyo mitwe ya FDL n'avandi. Nuko ngo kwihagaze mbo ibyo ngibyo rero muri make Kongo nayo kumvikana nabo ngira ngo byagiye bavuga bati murangora cyangwa se ibiganiro byagiye biba Kongo ikavuga ngira ngo yigeze niba twaragiye dukurikira bati tutanze ikigo kiniki mujyemo niba zakora amabarura Kongo ya nihagaze tusembroma bati muvuze nk'abanye Kongo nta kubasubiza mu gisirikare cyangwa se intano. Kumvikana nuko muza nk'abanye Kongo mugataha niba ari kubabara cyangwa se ari kugira gute mukaza mukajya mu gihugu cyanyu mugatusa. Ndumva ari cyo bavugagaho niba nibeshye none rero nuko rero ahanga ni kubyerekeranye na Repubulika ya Kongo ya cyangwa se Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bireba u Rwanda ruvuga ruti ibi ngibi byakagenze gutya. Urumva ko deja raporo nyine yabaye cyangwa se ibyo birekana kubyo bamazeho igihe turamuze tugene cyo tubivuze nta kugenekereza. N'ubundi ni nayo position ya leta y'u Rwanda ntago bari yande horo iyo position yayo. Urumva rero ko ku mugani wabo ikibingi ntago yatanga igisubizo ukurikije uko Kongo nayo na position yayo, kuko komisiyo y'abadepite mu Rwanda n'ubundi iri inyuma ya leta y'u Rwanda kuri ibyo ngibyo. Or Kongo na biriya bihugu barashinja leta y'u Rwanda kugira uruhare mu gutera inkunga M23 kandi n'iyi komisiyo koko ibivugamo. Ariko ikavuga iti mu gihe bavuga yuko tubatera cyangwa se u Rwanda ruba Kigali batera cyangwa ubutegetsi bwacu bubatera, ntabwo ibingibi bizatanga igisubizo batarumvikana na M23 ngo bicare bajye mu biganiro. Noneho hanarebwe n'uburyo FDLR cyangwa se yarwanywa mpaka itsinsutse. Ahangaha rero nibyo aba badepite bari kuvuga, ibi nibyo nababwiye nti n'ubundi ibingibi birasa neza %100 n'ibyari bisanzwe cyangwa se na position ya Kigali. Hano rero tugarutse gatoya ngira ngo icyo ngicyo ni ikinyamakuru nduzi cyatangaje iyo nkuru ni igihe tujoro igihe cya hano mu Rwanda. Abadepite rero noneho bo mu nteko ishinga amategeko mayibyo
y'u Rwanda babona ko ububirigi gihugu cya mbere Amerika gihugu cya kabiri Ubufaransa ndetse n'umuryango w'abibumbye bakwiye kugira uruhare mu gukemura ibibazo byugarije uburasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bitewe n'uko bifite aho bihurira n'intambara yo muri Kivu y'Amajyaruguru ibi babishingiye ku mateka y'ubukoloni uruhare ibihugu byagize mu cyemezo cy'akanama karoni gashinzwe umutekano cyo kuga icyo kudahagarika genocide yakorewe nyuma ya 1994 no kuba ingabo z'Ubufaransa zarafashije abajenosideri guhungira muri Kongo urumva nuko rero aba badepite cyangwa se inteko ishinga amategeko mu Rwanda ivuga itunga gatoki cyane cyane ibi bihugu ivuga yuko bikwiriye kugira uruhare rukomeye cyane sinzi ntago hano nduzi bisobanutse nkurikije uko iposti imeze cyangwa se uko babivuga nka Leta Zunze Ubumwe za Amerika ngiye ku ruhande rwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika nzi ko Amerika riri inyuma ya Kigali bifitanye umubano cyane ukomeye keretse niba Amerika n'Ubufaransa ari bimwe hano ntago bagaruramo ariko iyo bavuga n'umuryango wabibumbye cyangwa se umuryango ntekereza ko ari UN cyo yose to simplement ibihugu bigizwe n'ibihugu byinshi bavuga rero ko badepite mu nteko ishinga amategeko b'u Rwanda babona ko ububirigi n'icyo gihugu cya mbere ku isonga ariko ububirigi ngira ngo mureze kuduha commenti nange narinzi ko mu icyo gihe muri biriya bihugu ubirigi bwakoranaga neza ngira ngo bwakoranaga neza na Kigali muri ibi bihe cyangwa se bwari bufitanye umubano uretse ubu ngubu biri kugarukwamo ndabona ububirigi sinzi ukuntu bimeze kandi ububirigi burya na ni igihugu cyakoronije u Rwanda hakazamo Amerika nayo nzi ko yakundanye n'inkotanye kuva zafata ubutegetsi niba na mbere batari bafitanye amanuza rero icyo ntekereza nuko Ubufaransa ko gikuruhanye rw'Ubufaransa bwari bufitanye uburyo bwakoronaga na leta yari iriho mbere y'intambara bari babanye neza iyo rero buri na Amerika iza kuba ikundana na leta yari yobowe na Juvenal Habyarimana nko ku Bufaransa byari bimeze buriya simpamya yuko byari gupfa koroha kugira ngo FPR ifate ubutegetsi nayo yagomba kugira abayiri inyuma bicagiza cyangwa se bagira gute kugira ngo igire diplomasi yari gupfa kuko yiza gupfira ku Bufaransa gapfira no byari gusaba ngo nabo bagire nk'ibindi icyo gihe Burusiya bwari butarakomera cyangwa ibindi bihugu nk'Ubushinwa ngo bibe byakwavansa mu bindi ariko icyo ntekereza hariya iyo Amerika n'Ubufaransa biza kuba biri inyuma ya Byarimana ijana kurindi byari kugorana kugira ngo FPR ifate ubutegetsi ntekereza buriya ko FPR leta ya Juvenal Habyarimana yari hikiye n'Ubufaransa ariko Amerika itayiri iri inyuma mu rwego rwa diplomasi tujye twungurana ibitekerezo turebe ariko hano baravuga yuko abadepite mu nteko ishinga amategeko y'u Rwanda babona ko ububirigi Amerika Ubufaransa ububirigi hariya nanone ku byerekeranye na leta yaho Habyarimana nkurikije mbona ko bitari biri kumwe simzizi muri niba byarumvikanaga kuko mubona hariya njye ndebye nciyeho kuri ka Kigali nkumva ngo hariya ngo hari ababirigi baharasiwe muri biriya bihe bavuga Habyarimana amaze guhanukwa n'iki mpita mbona ko hari bakekaga cyangwa se hari ikibazo cya gatotsi cyangwa se bitagendaga neza hagati y'ububirigi na leta yo kwa Habyarimana nicyo niho hantu mbitekerereza bishatse kuvuga ngo ububirigi bushobore kuba bwari buri inyuma y'abari bari guhangana n'ubutegetsi bwa Habyarimana Amerika Ubufaransa cyangwa Ubufaransa bwo byarumvikanaga n'iyo kwita kwa Habyarimana kiriya gihe ko Abafaransa ndabibuka muri za zone turquoise na hehe uko byari bimeze ndumva uko ukurikije uko amateka bagenda babavuga wenda Abafaransa banyuze ko Abafaransa byakomeje ndetse n'inkotanyi zikerukana ambasade yabo hano nyuma bakaza kugaruka ku bwa Nicolas Sarkozy kugezana n'ubu ngubu yaza bwo Ubufaransa bwumvikanye n'u Rwanda ndetse bakanabaha bakanemera u Rwanda rukaniyamamaza rukaba ruyoboye francophone bishobora kuvuga ko baje gusubirana ahubwo sinzi impamvu uyu munsi ibi bihugu byari Ubufaransa bwari inshuti y'u Rwanda mu byashize biza mushiki wa yobora francophone ariko uyu munsi urabona ko bugaruka mu ijwi sinzi impamvu rero ari ntekereza iki ntekereza ko ari bya bindi bavuze za nyungu za politique ntekereza ko ibi bihugu byari inshuti z'u Rwanda
ububirigi ubufaransa amerika ndetse n'umuryango w'abibumbye ngo bikwiye kugira uruhare mu gukemura ibibazo byugarije uburasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bitewe n'uko bifite aho bihurira n'intambara yo muri Kivu y'amajyaruguru. Baravuga rero ko bifite aho bihurira n'intambara yo muri Kivu y'amajyaruguru. Rero babishimangiye babishingiye ku mateka y'ubukoloni uruhare ibihugu byagize mu cyemezo cy'akanama Karoni gashinzwe umutekano cyo kudahagarika genocide kuri abatutsi n'akane no kuba ingabo z'ubufaransa zarafashije abajenosideri guhungira. Hano rero baravuga yuko ingabo hano uko babisobanura nuko bavuga ko icyemezo cy'umuryango w'abibumbye cyangwa se umuryango w'abibumbye cyangwa se akanama Karoni gashinzwe umutekano kafashe icyemezo, icyo cyemezo sinzi ko cyageze ngira ngo ntago hano babisobanuye neza icyo cyemezo ni kangahe, cyafashwe ryari, cyafashwe mu buhe buryo, cyari vugaga ngo iki, ariko none bavuga ko bafashe icyemezo cyo kudahagarika. Ni ukuvuga ko bashatse kwerekana ko akanama k'umuryango wabibumbye Karoni karareberiye muri make cyangwa se ko kifatiye icyemezo. Ibi babishingiye ku mateka y'ubukoloni, uruhare ibihugu byagize mu cyemezo cy'akanama Karoni gashinzwe umutekano cyo kudahagarika genocide. Ni iki cyemezo gishobora kuba cyarafashwe cyo kugira ngo genocide yo guhagarikwa babidusobanure neza, kuko habaye icyemezo runaka, icyemezo nomero kanaka yo kuvuga bati ntabwo duhagarika genocide cyangwa bo baricecekere muri bwa buryo kwicecekera. Numva ko niba bavuga bati bafashe icyemezo nuko bera ko bateranye bagafata icyemezo ati ntabwo dukwiriye kwihagarika, byagenze gute kugira ngo hafatwe icyo cyemezo? Nabyo ibintu biba bikwiriye kubisobanukirwa bagasobanurira abanya. Noneho rero hani bya bindi njya nkunda rero kwigarukira kwaba bantu uvuga nti nubundi nibyo munakora munarengera inyungu z'abampatsi bihugu, mvuga ko ahari mutaba mubazi cyangwa se mbamwivuguruza. Uyu munsi muri kurwana n'intambara yo kuzana bimukira mu Rwanda, muri kurwana n'intambara yo kuzana bimukira mu Rwanda, ntimuri kurwana intambara yo kugira ngo abanyarwanda babe babaho neza, kandi mukazana bimukira mu buryo leta ishaka kubazana yabanyeze. Yabanyeze ngo turi kujyana aba bantu mu Rwanda kubera ko ngo abanyarwanda ngo bashize cyangwa se ngo n'abanyarwanda berekana ko n'abanyarwanda bagihari cyaze ngo bashize ngo mu gihe muri 1994 kubera kandi muri n'umuntu bashinja yuko umuryango w'abibumbye warebere ubwongereza bufite ijambo bwari bukomeye. Ubwongereza burya no vuga ubwongereza cyo rabana America bose ntibari bahari, none banze gutabara abanyarwanda ari gupfa. Nibyo nababwiye ngai no akivuga urya mugaba akivuga kuri ati ngira ngo hari wabivuze nyango kigana ati cyarukaho mwari ahubwo mwari icyo ngiye cyari no gutuma muvuga ngo tirikabone nubwo mwaduhaye amafaranga ariko mujyana amafaranga yanyu ntago tuyashaka niba mushingiye ku icyo ngicyo. Aba hari tuzororoka cyangwa se tufatanye naba twese tushyire igihugu cyacu ku murongo ibintu birushaho kujya mbere. None mwebwe ati kubera ko ibintu abantu bapfuye reka tujyana bacu n'ukuzana abandi bashya se nabyo mwagombye kubireba, ntabwo ibyo ngibyo ari byo. Yewe muraniraga abantu ko batabakemuriye ikibazo gikomeye, ariko mwebwe murashaka kubakuraho umuzigo kandi mutabarushuwe kubera ko babahaye amafaranga baberetse amafaranga. Iki rero abanyarwanda nicyo nkunda kureba, katwe dukorera politike mu gihugu imbere mu gihugu twagombye kureba daboro twebwe nk'abanyarwanda turi imbere mu gihugu twega tubanye mu mahoro turoroherizanya. Ubungu bw'igihugu burazamuka umunsi ku munsi guhera 2017 nubwo hanabaye covid nabonye ngire nari kubivuga ati ubungu bw'igihugu Rwanda bwarazamutse burazamuka umunsi ku munsi. Ese buri kugera ku banyarwanda bose? Nta banyarwanda bakennye bari kurwara amavunja, bari kubura amazi, bari kwaka amafaranga uyu munsi amafaranga ngo y'amatora n'ibiki byagombye gutegurwa ibyo ngibyo na leta. Abanyarwanda ntabwo barusha FPR amafaranga no mu bucuruzi bwayo niki yagombye ahubwo kuvuga iti reka dufinanse aya matora aho kugira ngo tuyake abanyarwanda bagwe muri tenka y'ibibazo. Numvise ngo abahinzi b'icyayi nabo abaturage bisarurira icyayi kubaka ngo bari kubakata amafaranga ku cyayi bagiye kugurira, ubwo se urumva ibyo ngibyo uri kubabanira? Abantu banyarwanda bafunze ngo basomye igitabo
baragisomye, bamaze kugisoma bigenda bite? Bakibwiye nde cyangwa se bakoba aribo bisone se bareka gusoma? Barasomye, abantu basoma ibi bagasoma n'ibyiza. Ahubwo reba mu gusoma bya cya gitabo, niba hari ibibi birimo babyigishije bande cyangwa babigize kuri bande kugira ngo bavuge ngo basomye igitabo? Imyaka ari ibi bimaze bari abantu bafundiye gusoma igitabo. Dabate Honest Nsengimana, umuryango uri gutabaza ujya gusura umunsi ku munsi ngo afungiye ngo ahantu hatagaragara cyane, niba utamenye n'ibibazo bindi birenze arimo, ngo yanditse ibarwa ngo gushaka kwiyamamaza. Iyo abanyarwanda ubwacu turi kubana, mbere yo kuvuga ngo Matsibugo azatugirira imwe, twe twayigiriye, turavuga ngo Kongo ngo umuriro uzaka ngo mu karere n'ibiki? Koko mu by'ukuri twebwe iwacu umuriro ntabwo uri kwaka, tumeranye neza, tubanye neza. Ikibazo ni uko umuntu aba yigisha ariko kwigisha abantu batumva nicyo kibazo, kandi bataba bakwitaye, ahubwo basigara bakwita umwanzi w'igihugu. Ariko mu by'ukuri icyo mbabwira ni uko muratwita abanzi b'igihugu cyangwa iki, ariko ejo bundi tuzaba turi abakunzi b'igihugu, kandi tuzaba turi abantu b'abagabo. Noneho turabiyobye duhuriye ahantu, mwebwe muvuga ntiharaho duha turi umugabo se? Ibyo uvuga ufite ukuri ni uko ntaho bivugira, kuko izaraba bimbwirwa ra muri mwebwe duhuriye ahantu. Nuko rero ndumva nibyo nabwira, ni kubavuga si ukuyamara. Reka tubashimire, ngira ngo turangije tubabwira ko ibyo abadepite avuga nanone hari kuri paje y'igihe. Reka tubashimire ibiganiro byacu mukomeje gukurikira. Uwiteka abarindiro ni Mwizerwa Silva, Perezida PS imbere kuri Kigali mu Rwanda. Kiganiro nakagaruka, rero mugire ibihe byiza. Ciao.